Nanone muhawe ikaze kuri Joel Tech, aha ngaha ni mu mudugudu wa Kakirenzi, aho twasanze barimo barakora ikiyede, ahagana ku mashuri ya Kakirenzi neza, ari mu masaha ya saa tatu za mu gitondo, ubwo twasangaga ni abayede benshi bari gukora aha hantu, tubona hari n'umukecuru urimo urakora ikiyede, gusa tubabajije batubwiye yuko impamvu ari abakozi bakeya ari ikibazo cy'uko bafite inzara, aho nta muntu ubitayeho kubera ko ikiyede bari gukora batinda kubahemba, rero turagira ngo mudufashe kugira ngo aba baturage bagire icyo bakorerwa.